Deka nguhe ikaze, izere ko umeze neza cyane kandi guhereza ikaze ubiganiro byacu. Ni Galahad News Team, of course, the Twilight. Mwarabimenyereye ko tubageza amakuru atandukanye avugwa hirya no hino mu myidagaduro. So, uyu munsi nabonye inkuru nshaka kuza kugarukaho. Ni inkuru nziza cyane, cyane igaruka ku makuple akomeye cyangwa se akunzwe y'abana baba president bo mu karere ka Afrika y'Uburasirazuba. No kuvuga ngo n'abana baba president bashobora kuba ari aba president bariho bayobora cyangwa se n'ababa bashobora kuba wenda baravuyeho ariko couple zabo cyangwa se hagati ukuntu bakunzwe mu bihugu byabo nkuko byanditswe cyane cyane n'igitangazamakuru kimwe cyandikirwa mu gihugu cya Uganda. Ndashaka kuza kugaruka kuri zi couple zigera kuri eshanu bavuga ngo zabayeho zikomeye cyane cyane mu myaka byibura igera kuri 20 ishize hano mu karere ka Afrika y'Uburasirazuba. Izo couple ni zihe, zikurikirana gute? Ku mwanya wa gatanu bavuga ko couple imwe muri couple zavuzwe cyane zo muri muri Fast Family ni couple yo bita Kevin Murunziza wakoze n'ubukwe mu minsi ishize aho yashakanye n'umukobwa yakunze mariage ye ikaba yarabaye nyakwigendera cyangwa se Pierre Nkurunziza yaramaze gutabaruka. Uyu Kevin Nkurunziza akaba ari umuhungu nyine wa Pierre Nkurunziza wabaye president w'igihugu cy'u Burundi, akaba aribo bashyira ku mwanya wa gatanu kuri couple ikomoka cyangwa se ifita nhuriye na First Family kuko byanze bikunze Pierre Nkurunziza yiyoboye igihugu cy'u Burundi gihe kinini cyane kandi umwe wa president b'u Burundi baheruka kwamamara cyangwa se bazwi cyane mu myaka ishize. Kevin Nkurunziza rero couple ye n'umukobwa cyangwa se n'uyu mufason yakoze ubukwe mu minsi ishize ni imwe mu couple yajweho cyangwa se yagarutsweho yamwe mu bakouple akomeye cyane y'abana baba president cyangwa se abana bababaye president. Hanyuma tuvuye kuri Kevin Nkurunziza turaza kureba indi couple ikurikira niyo bita Ngima Uhuru. Ngima Uhuru ni umukobwa wahoze ari president w'igihugu cya Kenya, Uhuru Kenyatta. Akaba nawe byaravuzwe ko yakoze ubukwe mu buryo bwa rwishwa cyangwa se mu buryo butavuzweho cyane muri Kenya, ariko amakuru yakomeje kugenda avuga ko we n'umusore bari mu rukundo kandi banakoze ubukwe nyine bikavuga ko ubukwe bwabo nyine bwanabereye ahantu mu ibanga rikomeye cyane. Ubukwe bwabo bukaba bwarabaye mbere gato ya yuko uwitwa Uhuru Kenyatta ava ku butegetsi cyangwa se aha ubutegetsi president ubu ngubu uriho nyine witwa William Ruto. Uyu rero Ngima Uhuru n'umwe w'abana baba president cyangwa se umukobwa wa president uzwi cyane cyangwa se wanakozwe cyane mu gihugu cya Kenya bitewe nyine n'ukuntu yimereye abantu baramukunda cyane. So uyu rero niwe mugabo couple n'uyu mugabo bivugwa ko ari umwe mu couple akomeye cyane hariya mu gihugu cya Kenya cyangwa se nk'uko bigarukaho n'iki gitangazamakuru cyandikirwa mu gihugu cya Uganda turi bugende tugarukaho. Hanyuma iyindi couple iza ku mwanya wa gatatu tumaze kuvuga kuri Kevin Nkurunziza wabaye umwana wa president w'igihugu n'umwana wa president w'igihugu cy'u Burundi n'umutambukanyi we, tuvuze kuri Ngima Uhuru wabaye umwana umukobwa wa president nyine wa Uhuru Kenyatta wabaye president w'igihugu cya Kenya. Hanyuma ku mwanya wa gatatu rero haraza uwo bita Natasha Museveni. Natasha Museveni ni umwe mu bana ba president Yoweri Kaguta Museveni, umwe mu bashobora kuba ari bakuru kuko ashobora kuba ari nawe ukurikira nyine Kainerugaba. Natasha Museveni rero uwe n'umugabo we bamaranye igihe kinini cyane ndetse bana bafitanye n'abana bakuru rwose. Akaba rero couple ye n'umugabo we ni imwe muri couple zikunzwe cyane mu gihugu cya Uganda ndetse zinazwi cyane hirya no hino ku bantu bakurikira cyane cyane amakuru avugwa hirya no hino mu karere. Abangaba impamvu waje ku mwanya wa gatatu nuko bari very popular pe. Natasha Museveni ni umwe mu bana ba president Yoweri Kaguta Museveni uzwi cyane kubera wenda ubwiza bwe n'uburyo wenda yimereye arazwi cyane mu bana ba president Museveni babakobwa ni uzwi cyane Natasha Museveni. Hanyuma rero umugabo we n'uyu nguyu niwe babana ndetse niwe banabyaranye rwose bakaba bafite n'umuhungu mukuru cyane
umuhungu muremure rwose cyane. Uyu niwe uza ku mwanya wa gatatu, Natasha Museveni n'umugabo we. Hanyuma ku mwanya wa kabiri muri couple zikunzwe cyangwa se zikundwa cyane z'abana ba president, harimo n'ubundi couple ya Kainerugaba General, ubu ngubu wabaye n'umugabo w'ingabo z'igihugu cya Uganda, General Kainerugaba rwose Muhoozi, akaba we rero n'umutambukanyi we aribo baza ku mwanya wa kabiri muri couple zikomeye cyane z'abana baba perezida cyangwa se z'abana baba babaye perezida bakomoka mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba zikunzwe cyane. Kainerugaba ukundwa n'abatari bake bishingiye cyane cyane ku bintu bitandukanye, kukuba ari umuntu wisanisha cyane cyane urubyiruko, cyane cyane kandi agakunda kujya mu bitaramo urubyiruko rwinshi rukamukundira icyo agakunda cyane cyane gukoresha urubuga rwa X rwahoze ari Twitter, ibyo ashyiraho uko agenda yandika ibintu agenda postinga biri mu bintu byamukundishije abantu cyane mu minsi yashize, byo byari biteye ubwoba. So Kainerugaba rero navuga ngo ubu ngubu nyine uri umugabo w'ingabo z'igihugu cya Uganda, couple ye n'umutambukanyi we n'imwe muri couple ngo zizwi hirya no hino mu karere kandi zikunzwe cyane, dore ko uyu Kainerugaba navuga ngo ni umwana wa perezida yoreka guta Museveni mukuru, bikaba binavugwa ko ashobora kuzagira igihe umunsi umwe ashobora kuzaba perezida w'igihugu cya Uganda bishingiye kuri posts zitandukanye yagiye akora ndetse bishingiye kukuba na experience afite cyane cyane muri ibijyanye na politike ya mu karere. Ikindi ngira ngo yigeze kuba umuyobozi wa UPDF cyangwa se ingabo zirwanira ku butaka, ariko none ubu ngubu yabaye promoted akaba ari umuyobozi cyangwa se niwe chef d'état major cyangwa se niwe mugaba w'ingabo za Uganda muri rusange, rero akaba ari Kainerugaba General. Hanyuma tuvuye kuri Kainerugaba ndetse n'umutambukanyi we, ikinyamakuru kivuga ko ku mwanya wa mbere wa couple ikunzwe cyane kandi rwose idasanzwe mu bana baba perezida mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ni Ange Kagame ndetse na Bertrand. Ange na Bertrand bakoze ubukwe muri 2019, bakaba baramaze no kwibaruka aho bafitanye abana babiri. Mu bana babiri bafitanye harimo Amaria Agwize Ndengeyingoma, akaba ari umwana we, hari Abe Anaya Ndengeyingoma umwana mukuru wavutse ku itariki ya 19 Nyakanga 2020, hakaba rero na Amaria Ndengeyingoma Agwize wavutse ku itariki 19 Nyakanga 2022, bavuki itariki imwe rwose, bose ni ku itariki 19 Nyakanga. Akaba rero ariho uyu umwana wa kabiri yavutse amaze imyaka rwose ibiri iri ifunze, umwe afite imyaka ibiri ifunze nibwo undi yavutse. Ubwo rero nikireza ko ariwe washyizwe ku mwanya wa mbere, hari bishingiye ku bintu bitandukanye, bishingiye kukuba ari umwe mu bana baba president cyangwa se president ngira ngo arazwi cyane mu buryo butandukanye, cyangwa se ni uburyo byumvikana neza ko ari we waza ku mwanya wa mbere. Turabashimira rero cyane ko mudukurikira, uraza kumereza igitekerezo cyawe. Ku mwanya wa gatanu twabonye Kevin Nkurunziza, ni umwana wabaye perezida w'igihugu cy'u Burundi n'umutambukanyi we. Ku mwanya wa kane hari uwitwa Ngima Uhuru, akaba ari umwana w'umukobwa wabaye perezida w'igihugu cya Kenya ndetse n'umugabo we. Ku mwanya wa gatatu hari uwo bita nyine Natasha Museveni n'umugabo we, ni umwana wa perezida w'igihugu cya Uganda, umukobwa perezida w'igihugu cya Uganda. Hanyuma ku mwanya wa kabiri n'ubundi haza Kainerugaba n'umutambukanyi we n'umugore we nyine, Kainerugaba Muhoozi nawe n'umwana wa Museveni akaba ari nawe wagizwe umugabo w'ingabo. Hanyuma ku mwanya wa mbere rero haje Ange Kagame ndetse na Bertrand Ndengeyingoma. Nibyo rero ni rwo rutonde rwa couple eshanu zikomeye z'abana ba president zabayeho mu karere byibura mu myaka 20 ishize, cyane cyane bishingiye nyine kukuba
aba papa babo cyangwa se abayobozi b'ibihugu bitandukanye byo mu karere ka Afrika y'Uburasirazuba abayobozi batandukanye bubatse amazina barakomeye cyane buryo bumwe cyangwa ubundi turagukunda cyane rero dukunda ko dukurikira kandi twizera ko ukomeje kugira no musimiza cyane nakubwira ngo ciao ciao.